kuva icyorezo cya covid 19 nicyenda cyakwaduka kwaduka ku isi umuryango w'abibumbye wasabye ko habaho ubufatanye mpuzamahanga mu guhangana na cyo yaba mu buryo bwo gukumira ikwirakwira ryacyo ndetse no gushaka urukingo hashyizweho gahunda y'ubufatanye mpuzamahanga yiswe kovax igamije kwihutisha no gufasha ibihugu kugerwaho n'inkingo mu buryo bworoshye icyakora nyuma y'igihe gisaga ameza n'urukingo rwa mbere rubonetse ibihugu bikize bikomeje kunengwa kuzikubirabyirengagije iyi gahunda ya kovax ifite intego yo kugeza inkingo ku kigero cya 2 mu bihugu binyamuryango ishami ry'umuryango w'a bibunge ryita ku buzima wa oms rivuga ko rihangayikishijwe n'icyuho cya miliyari makumyabiri ebyr n'ibice cyenda z'amadolari y'amerika ataraboneka ngo gahunda yo gusaranganya inkingo nta busumbane igerweho dr tedro sadanom gebriesus uyobora oms avuga ko igiteye impungenge kurushaho ari uko ibihugu bikize bikomeje kwikubira inkingo zose za covid-19tugomba kumenya ko tudafite imbogamizi y'amafaranga gusa kuko tutabona inkingo zo kugura ayo mafaranga nayo ntacyo yaba amaze muri iki gihe ibihugu bikize bikomeje kugirana amasezerano n'ibigo bikora inkingo amasezerano aca intege gahunda ya kovagisi kuko atuma umubare w'inkingo zigurwa binyuze muri kovagisi uba muto ibyo bivuze ko nubwo twabona amikoro dukeneye twageza inkingo ku bihugu bikenye ari uko ibikize byemeye ubufatanye bikubaha amasezerano ya covax ntabwo icyo ari ikibazo cy'ubugira neza ahubwo ni ikibazo cy'icyorezo kuko kugitsinda kugitsindabuhundu bisaba kugitsinda hose ku isi uko iyi virusi ikomeza kugendagenda ni ko irushaho kugira amahirwe yo kwihinduranya bikaba byatuma n'inkingo zihari ubu zitayihangara ko bikwiye inzobere mu ndwara z'ibyorezo akaba nakorana n'ishami ry'umuryango wbunge ryita ku buzima wa ems dr vedaste ndahindwa avuga ko ikibazo nyamukuru ari umubare udahagije inkingo zikorwa ugereranyije <coughs> n'umubare zikeneye hari ibihugu byaguze inkingo ziruti z'umubare w'abatuye ibyo bihugu tugatekereza ko hari muri bwa bufatanye bwitwa byilatro by'ibihugu bibiri hari igihugu wenda runaka kiba gishaka gufasha ikindi gihugu gikene ariko kikabafasha mu buryo bw'inkingo ikindi kiriho kigwaho cyane ni uburyo izo nkingo zibasha gukorwa mu buryo bwihuse kandi bwinshi hariho harigwa rero uburyo eee biriya bigo nka fayizara moderna biriya sitarazineka byakoze inkingo nibyo bifite uburenganzira ubundi bwo kuzikora bagirana amasezerano n'ibindi bigo byabafasha bisanzwe bikora inkingo bifite ubwo bushobozi kugira ngo zihute zinaboneke mu buryo buhagije ariko si ibihugu bikennye bikwiye kwitwara bite muri iki kibazo alex nizeye asesengura politiki mpuzamahanga ukuntu bishobora kubyitwaramo mbere na mbere ni uko babanza bo gukorera hamwe turi muri sitasiyo imwe twese nta ngingo twese turi kubona reka twikire hamwe buri wese ubushobozi afite natwe tujye guheganwa n'abafite amafaranga niba amerika ijyanye miliyari y'amadolari natwe tujyane miliyari y'amadolari ariko twe wenda turi ibihugu mirongo itanu cyangwa mirongo itandatu afurika niwo mugabane bigaragara ko ukiri inyuma mu kugerwaho n'inkingo ibintu bishimangira ubusumbane hagati y'ibihugu bikize n'ibikiri mu nzira y'amajyambere nk'uko perezida paul kagame aherutse kubibwira umunyamakuru Richard rekwesite wa televiziyo seneni yo muri leta zunze ubumwe za amerika tumaze iminsi tubona ibi bintu nko mu myaka hafi makumyabiri ishize aho usanga ku isi yose afurika ariyo isigara inyuma bitewe n'uburyo ifatwa nk'umugabane ukennye ibyo binatuma yibagirana cyangwa ikirengagizwa mu muhanda mpuzamahanga ntihabwe agaciro mu bufatanye mpuzamahanga haba mu bukungu n'ibindi ku buryo ubonamo ikibazo cy'ubusumbane afurika rero ifite icyo kibazo kandi tugomba gushaka uko gikemuka ibintu bikarushaho kuba byiza inzego z'ubuzima zivuga ko kugira ngo abatuye isi basubire mu buzima busanzwe ndetse ibikorwa by'ubukungu byongere gukora nk'uko byari bisanzwe mbere y'iki cyorezo bisaba byibura gukingira mirongo itandatu ku ijana by'abaturage divin wayo televizio rwanda